Hari mu mudugudu mutoya wari hafi y'umujyi wa Kigali, habaga umuryango wari uzwiho amahoro n'urukundo. Mukamana yari umugore woroheje, yareze umuhungu we Eric wenyine nyuma y'urupfu rw'umugabo we. Eric yakuraga akunda nyina cyane kuko yaramukundaga nawe kandi biteye ubwoba, akamwitaho cyane kandi buri munsi. Eric yari umusore mwiza, umusore w'imyaka 22, umusore wari urangije kwiga ariko kandi mu gihe yarangije yari atarabona akazi keza bihuye n'ibihe turimo uyu munsi by'ubushomeri. Yari umwana w'inyangamugayo pe, yari umwana wubahaga buri muntu wese, abatoya, abakuru n'abo mu kigero cye. Ariko uko yabagaho cyangwa se uko yagendaga akura, n'ibibazo byo mu buzima nabyo ntibyaburaga kuza no kwiyongera. Mu ntangiriro Eric yari umusore w'umuhanga, ku ishuri abarimu baramukundaga ndetse no muri sosiyete bisanzwe abantu baramukundaga, yari imfura rwose. Ni umwana witaga ku mpuguro za mama we ndetse n'iz'abaturanyi n'abandi bantu bakuru. Ariko uko iminsi yagendaga ishira, Eric yahuraga n'abana b'urungano kandi agahura n'inshuti nshyashya. Izo nshuti za Eric hari harimo izifite imico myiza n'izifite imico mibi rwose, kuko bamwe mu nshuti ze zasangaga kunywa inzoga ari uburyo bwiza bwo kwishimisha no kugabanya ibibazo. Kuva ibyo byatangira, Eric nawe yabonaga kunywa inzoga ari ikintu gisanzwe kandi cyiza. Mama we ntiyaburaga cyangwa se ntiyahwemaga kumugira inama, amubwira ko buri gihe inzoga zishobora kwangiza no gusenya ubuzima bw'umuntu. Umunsi umwe hari ku mugoroba, Eric yagendanye n'inshuti ze. Bari batembereye mu kabari kari hafi aho mu mujyi, urusaku n'umuziki byari byinshi pe, abantu bose barabyinaga bishimye abandi baseka. Eric nawe yaje gufata inzoga nyinshi kurusha uko yari asanzwe azinywa. Kuri we byari uburyo bwiza bwo kwiruhutsa, kwibagirwa ibibazo by'ubuzima ndetse no kwishimisha. Iryo joro ryabaye ijoro rikomeye kandi ryarakomeje riba rirerire. Eric yarasinze cyane, mu nzira ataha asubira mu rugo, mama we yaguye mu muhanda maze Eric avunika amaguru. Ariko kubw'amahirwe Eric ntiyapfuye. Impanuka yamuhaye ikimenyetso gikomeye cy'uko inzoga zishobora guhindura ubuzima bwe nabi. Mukamana nyina ubwo yari mu rugo yarabyutse aricara kuko yari afite impungenge kandi ahagaritse umutima ku bw'umuhungu we. Yabonye Eric aza akomanga ku rugi, akimubona ariruhutsa mu mutima kandi yari yuzuye agahinda mu mutima, maze asubiza abwira Eric aya magambo: Eric mwana wanjye, wongeye kunywa inzoga bigeze aha? Ubu se koko reba ukuntu wabaye? Yibajijwe mu ijwi rihagaze umutima. Ibi yabibajije Eric mu mutima uhagaritse kandi afite ubwoba n'impungenge n'agahinda. Eric ntiyashoboraga gusubiza ikibazo na kimwe kuko nawe atabashaga kuvuga. Yasubizaga amagambo avangavanze, rimwe na rimwe akanyuzamo akarira, ubundi agaseka kubera ko yaranyoye inzoga nyinshi. Niba nawe dukurikiye muri iki kiganiro, inzoga si iz'abato. Mwirinde inzoga n'abazikoresha kandi mwirinde kunywa inzoga nyinshi, munywe mu rugero. Mukamana yamufashe ukuboko amujyana mu cyumba kugira ngo aryame. Iryo joro ryari rirerire cyane ku muryango wabo. Mukamana yakuruye agatebe agatera hafi y'igitanda, atekereza ku buzima bw'umuhungu we Eric n'urugendo rurerure bwari bamaze kugira, ahubwo banyuzemo rwose, avuga ati rurangiriye aha, kandi urugendo rwose rushobora kugorwa n'inzoga. Uko ijoro ryakomeje, Mukamana yatekerezaga ku hazaza h'umuhungu we Eric. Yari azi ko inzoga nyinshi n'inshuti zidashobora kwizerwa bishobora guhindura icyerekezo no guca intege Eric mu buzima. Ariko icyizere cye cyo kumubona akura, akura isomo rikomeye kandi rikomeye koko mu byamubayeho, nyina yakomeje kukigumana ku mutima. Icyo gihe Eric yari akiryamye mu gitanda adashobora kwitekerezaho neza, ariko ku mutima we hari ikintu kimwe cy'uko Eric ashobora guhinduka akaba umuntu mwiza. Iyo mpanuka yatanze isomo rikomeye. Ubuzima ntibwari bworoshye, ariko burya ikosa rimwe rishobora guhindura icyerekezo cy'umuntu. Yo, Inkuru yacu irakomeza. Niba ushaka ko dukomeza iyi nkuru, uratwandikira muri commentaire kugira ngo tukugezeho igice cya kabiri. Inkuru yacu irakomeza, kandi uzajya uyikurikira ku wa mbere, ku wa gatatu no ku wa gatanu. Inshuti zacu mudukunda, mwibuke gukora subscribe kandi musangize iyi nkuru na bagenzi banyu. Murakoze, murakarama.